Mu by'ukuri ntabwo yakagombye kwiyumva ko agiye kubayobora nk'ingaruzwamuheto ziwe, agiye kubayobora nk'abacakara biwe, ku buryo amarangamutima ya Perezida wa Repubulika ariyo agomba kuyoboza Abanyarwanda. Perezida wacu, niba utemera ibigendanye no gusenga, ngenda gusaba ko wareka abemera ibigendanye no gusenga bakisengera. Mwa Banyarwanda mwe, uyu ni umupasiteri ndetse twubaha cyane nk'Abanyarwanda twese, abenshi nubwo nataba nababajije, ariko icy'ingenzi cyo nzi cyo Abanyarwanda benshi twubaha Imana. None se amambere uyu mupasiteri mwigeze kubona ko yigeze kurakarira Nyakubahwa Perezida Paul Kagame bapfuye iki? Ino gahunda yo kuba perezida yarafunze insengero. Noneho nyuma uyu mupasiteri aza kubwira Perezida Paul Kagame ati: "Jyewe nimba ari n'ahantu navuze nabi, ndabisabira sorry, ndabisabira imbabazi, mumbabarire, ni umujinya wabinteye, ariko kuri ino nshuro." N'umupasiteri yasubiyemo agira ati: "Perezida wacu dukunda, nimba udakunda gusenga cyangwa se bitakurimo," twabonye ko Perezida Paul Kagame yavuze yuko insengero nta kintu zimufashije, insengero ngo si izi ntambara ziri kuba ziri gukiza. Umupasiteri yongeye agaruka avuga ati: "Noneho nimba udakunda gusenga, basi reka abakunda gusenga basenga." Abo rero aba ayobora, mu by'ukuri ntabwo yakagombye kwiyumva ko agiye kubayobora nk'ingaruzwamuheto ziwe, agiye kubayobora nk'abacakara biwe, ku buryo amarangamutima ya Perezida wa Repubulika ariyo agomba kuyoboza Abanyarwanda. Perezida wacu, niba utemera ibigendanye no gusenga, ngenda gusaba ko wareka abemera ibigendanye no gusenga bakisengera. Uri Umunyarwanda cyangwa se uri umuntu, twese twubaha Perezida Paul Kagame cyangwa se abandi, nanone tukubaha Imana. Aha ngaha turi kuganira tunacukumbura ku bibazo biba biri kugenda bivugwa. Uyu mupasiteri hari ahantu yakoze ikosa. Ese Perezida Paul Kagame hari ahantu ari kurengera? Igisubizo ni oya. Perezida Paul Kagame kuba ari gukinga insengero si uko yanze Abanyarwanda be nk'uko byavugwaga ngo Nyakubahwa Perezida Paul Kagame ngo ari gushaka gutuma abantu badasenga. Ahubwo umva ikibazo: kuba Perezida Paul Kagame yafunga insengero ni uburyo bwo gukumira zimwe mu nshingano ziba zitari zanozwa cyangwa se bimwe mu byabugenewe baba bagomba gutunganya. Hano ikintu nagira ngo rero mbisabire mbabazeho: uyu mupasiteri aho yatangiye ibyo biganiro, mwareba hasi y'izi videwo hari ibiganiro twagiye dukoraho. Aya maherezo araba ayahe? Ese koko bitabangamiye umutekano w'ibindi bintu nyine muri rusange, Perezida Paul Kagame afungura insengero zijyemo abapasiteri basenge, hanyuma bamwe mu nshingano Perezida Paul Kagame yemeje, yateguje ko insengero azazifungura byakemutse, zipfe? Hano ikintu nabisabira, mba ngira ngo tubane mu biganiro byose biba biri kugenda bicicikana hano hirya no hino, buri makuru mashyashya mbahe update cyane. Tugiye kuzajya twibanda ku biganiro nk'ibi ngibi. Hano icyo nagusaba ni ugukanda subscribe, ugakanda like, ndetse kugira ngo ibiganiro byose tugiye kuzajya tubana hano kuri YouTube channel yacu muzajye muba muhari. Hano nakubwira ngo murakoze, reka tuhurire mu bindi biganiro.